Israel Mbonyi, umuhanga w'ubutumwa, mu majwi yawe harumvikana umuriro w'ijuru. Indirimbo zawe ni inkingi z'umwuka n'icyizere. Uri umucyo mu mpande zose. U Rwanda rwiteze byinshi, rugutegerejeho ibitangaza. Ijwi ryawe riririmba ubutumwa bw'urukundo, rihumuriza imitima, rikubaka ibyiringiro. Uri umuhanga kandi utanga icyitegererezo ku rubyiruko, kandi umuziki wawe ni isomo ryo gukura mu nzira y'ubugwaneza. Amateka yawe aguma mu mitima y'abakunzi bawe, kandi buri ndirimbo ni intambwe ijya mbere. Israel Mbonyi, umurage wawe ni umutungo w'igihugu. U Rwanda rukwitezeho byinshi ndetse n'isi yose muri rusange. Umuziki wacu uragenda ukura, amajwi arashinga imizi, indirimbo zikura mu mitima. Abahanzi barushaho kuba ibyamamare, baca imisozi bakagera kure y'imipaka. Icyo twibaza mu kiganiro cyacu ni ukwibaza tuti, ese Baragana he koko? Ni heza cyangwa ni habi? Ni mu ndirimbo, ni mu bitaramo, ni ku mbuga nkoranyambaga z'isi yose. Bafite impano, ariko ni gute bakomeza kuba icyitegererezo? Abashya bigisha sosiyete, abakuze bagatanga urugero kuri bose. Umuziki wacu ukomeje kugenda utera imbere. Ijwi ry'umuhanzi rirashimangira ubutumwa, rihumuriza imitima, rikubaka icyizere. Ese bararenga imipaka y'amahanga? Ese ubutumwa bwabo bukomeza kugera ku bantu bose? Umuziki wacu urakataje, ariko urakomeza gutera imbere, kuko icy'ingenzi si izina, ahubwo ni ubutumwa bw'indangagaciro. Nubwo twibaza byinshi by'aho bagana, ariko biragaragara ko bagana heza. Abahanzi bacu bakomeje kuba ibyamamare, umuziki wacu ukomeje gukura, ukabera intangarugero isi yose. Ariko ikibazo nge nyifite ni ukwibaza, ese baragana he ko? Ni heza ni habi? Gusa mu mboni zanjye mbona umuziki wacu ukomeje kugana heza. Nkurikije uko watangiye kugeza n'uyu munsi, hari byinshi bikomeje kugenda byerekana ko umuziki nyarwanda ukomeje kugenda ukura. Ikaze mu kiganiro cyacu cya none, Baragana kuri Tratibu TV. Nge nitwa Justin Mind Harerimana. Uyu munsi tukaba tugiye kubwira ku muhanzi uririmba indirimbo zo kuramya no guhimbaza Imana, Israel Mbonyi Cyambu. Israel Mbonyi ni umuhanzi w'icyitegererezo mu muziki wa gospel. Amavu n'amavuko ye, Israel Mbonyi Cyambu, uzwi nka Israel Mbonyi, yavutse ku itariki ya 20 Gicurasi mu 1992. Avukira mu mujyi wa Minembwe mu Ntara Kivu y'Amajyepfo muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Congo. Nubwo nyina akomoka muri Congo, ariko Israel Mbonyi yakuriye mu Rwanda, aho yize ndetse anatangirira urugendo rwe rw'umuziki. Ababyeyi be bamutoje indangagaciro z'ubumuntu, gukunda Imana no kubaha abandi, ibintu byamufashije gukura ari umuntu wizihiye Imana kandi w'umurava. Israel Mbonyi afite umutima mwiza, ni umuntu w'inyangamugayo, ukunda umurimo kandi w'icyitegererezo mu byo akora byose. Ubwana n'amashuri. Akiri umwana, Mbonyi yakundaga gusoma, gukora ubushakashatsi no kuririmba mu nsengero. Yize amashuri abanza n'ayisumbuye mu Rwanda, agaragaza ubushobozi mu masomo y'imibare n'ubuvuzi. Yari afite inzozi zo kuba umuganga, maze akomeza mu bijyanye n'ubuvuzi muri medicine. Ibi yabikomeje afite intego yo gufasha abantu mu buzima bwa buri munsi. Uyu akaba yarakuye impamyabushobozi mu Buhinde. Nubwo yari mu rugendo rwo kwiga ubuganga, umuziki wamwinjiyemo akiri muto. Yatangiye kuririmba mu nsengero no mu matsinda y'urubyiruko. Indirimbo ze zikarangwa n'ubutumwa bw'umwuka mu mashuri. Yandikaga indirimbo ze bwite, akaririmba mu nsengero ndetse n'imbere y'inshuti ze. Amaze kumva ko ubutumwa Imana yamuhaye ku mutima ufite imbaraga zo kuruhura abantu, yahisemo gushyira imbaraga nyinshi mu muziki wa gospel, ayifata nk'umuhamagaro w'ubuzima bwe. Israel Mbonyi yatangiye kumenyekana cyane mu Rwanda no hanze yarwo mu myaka ya 2015, ubwo yashyiraga hanze indirimbo zakunzwe nka Baho, Icyambu, Number 1. Indirimbo ze zamenyekanye kubera amagambo akora ku mutima, ijwi rifite ireme n'ubutumwa bw'umwuka buhumuriza abantu. Uru rugendo rwatumye bumwe mu bahanzi ba gospel bakunzwe cyane mu Rwanda no hanze y'igihugu cy'u Rwanda. Mbonyi kuri babarizwa mu bahanzi bakunzwe cyane muri Afurika. Aririmba mu bitaramo bikomeye mu Rwanda, muri Afurika y'Iburasirazuba ndetse no ku yindi migabane. Afatwa nk'icyitegererezo ku rubyiruko, aho akunda umuziki wa gospel. Abenshi bamwigiraho umurava, indangagaciro n'ubuhanga bwo gushyira ubutumwa ku mutima w'abakunzi be. Umuryango n'ubuzima bwe. Mbonyi akunda umuryango we, cyane cyane ababyeyi bamufashije kugera aho ari. Ni umuntu wizihiye Imana mu buzima bwe bwite, kandi akunda gusangiza abantu ubuhamya bw'uko Imana yamuhaye umugisha mu rugendo rwe rw'umuziki. Umwihariko we n'imbaraga byamugejeje ku rwego rw'isi. Israel Mbonyi yagaragaje ko kuba icyamamare bitabaye impanuka, ahubwo bishingiye ku bintu byinshi nk'ubuhanga mu muziki. Afite ijwi rifite ireme, rihumuriza kandi rikora ku mitima.
Ubutumwa bw'indirimbo, indirimbo ze zishingiye ku ijambo ry'Imana, zubaka abantu mu buryo bw'umwuka kandi zitanga icyizere. Yatangiye umuziki akiri muto, yitanga mu gukora indirimbo zifite ireme, gukora umuziki uri ku rwego mpuzamahanga. Israel Mbonyi aririmba mu bihugu byinshi, yifashishije amakorali n'imbuga nkoranyambaga kugira ngo ubutumwa bwe bugere ku isi yose. Imyitwarire nk'umukristo, yicisha bugufi, agaharanira gukomeza ubutumwa bwiza, bikamugira icyitegererezo ku rubyiruko. Mu butumwa bwa Mbonyi agaragara nk'umuhanzi ushoboye live music, yakoranaga n'amakorali yo mu nsengero no hanze ndetse no mu bitaramo mpuzamahanga. Ibi byatumye indirimbo ze zirushaho kumvikana neza no gutanga umusaruro w'umwuka ku bahanzi be. Udushya n'uduhigo, Israel Mbonyi afite umwihariko mu muziki wa gospel, afite abafana benshi ku mbuga nkoranyambaga, indirimbo ze zirebwa n'abantu b'ingeri zose ku isi. Yatsindiye ibihembo byinshi birimo Sax Award n'ibya Afima, kandi akunze kuba icyitegererezo ku bahanzi bashya. Ikindi kandi hari n'ibikombe yagiye akura hanze y'igihugu nk'icyo yatsindiye muri Tanzania. Ikindi kandi akora ibitaramo bikomeye mu Rwanda no hanze yarwo, agakorana n'amakorali ye n'abandi bahanzi mpuzamahanga. Indirimbo n'ibitaramo byamuhesheje izina. Israel Mbonyi afite indirimbo zakunzwe cyane zirimo Igikundiro, Umwami, Niwe Mana, Rimwe na Rimwe, Imbaraga Zawe, Ni Nasiri, yatumye agira izina rikomeye kugeza kuri ubu. Ibitaramo by'ingenzi yakoreye Kigali, yakoreye igitaramo muri Kigali Arena, Serena Hotel ndetse no hanze muri Uganda, Kenya na Tanzania. Album yasohoye Imbaraga Zawe yamuhesheje kumenyekana mu Rwanda. Yari album yibandaga ku butumwa bw'umwuka n'indirimbo zikunzwe cyane. Indi album Rimwe na Rimwe yamuhesheje izina rikomeye mu bitaramo no ku mbuga nkoranyambaga, isomo aho abandi bahanzi bo muri Afurika bashobora kumwigiraho: ukwiyubakira izina ryihariye no gukorana n'abandi, ubufatanye n'amakorali n'abandi bahanzi, kwita ku butumwa n'indirimbo zo ku buzima bw'umwuga, gukoresha neza imbuga nkoranyambaga n'itangazamakuru. Israel Mbonyi ni umuhanzi w'icyitegererezo mu muziki wa gospel, ufite ubushobozi bwo guhanga indirimbo zifite ubutumwa, gukora indirimbo ziri ku rwego mpuzamahanga no gutanga isomo ryiza ku rubyiruko rwifuza gukoresha impano zabo mu buryo bwubaka. Aracyari ku murongo mwiza w'iterambere, kandi tumwitezeho gukomeza guhanga udushya, kongera ibitaramo mpuzamahanga no gukomeza kuba icyitegererezo mu muziki wa gospel. Israel Mbonyi ni umwe mu bahanzi b'icyitegererezo mu muziki wa gospel mu Rwanda, kandi amateka ye agaragaza urugendo rw'ubwitange, umuhate n'umuhanga. Uhereye ku buhanga bwe bwo kuririmba, ubutumwa bw'indirimbo ze n'umurava atanga mu bikorwa bye, Israel Mbonyi yerekanye ko gukorera Imana no gushyira ubutumwa ku mutima w'abantu ari inkingi ikomeye y'iterambere ry'umuhanzi. Umuziki wa gospel mu Rwanda warushijeho gukura bitewe n'abahanzi nka Mbonyi. Indirimbo ze zatumye abantu bakunda kumwumva, kandi bamenya ko umuziki ushobora kuba igisubizo ku buzima bw'umwuka n'ubw'imitekerereze, by'umwihariko ubufatanye bwe n'amakorali. Imbuga nkoranyambaga n'ibitaramo mpuzamahanga byatumye gospel y'u Rwanda igaragara ku rwego rw'isi, bituma n'abandi bahanzi b'Abanyarwanda bamufatiraho urugero rwiza. Umuziki wa Israel Mbonyi ntabwo ari umuziki wo kwishimisha gusa, ahubwo ni umuyoboro w'ubutumwa, icyizere n'ubwiyunge, kandi ugaragaza uburyo abantu bashobora gukoresha impano zabo mu kubaka sosiyete. Umuziki we uganisha ku ntego yo guhuza imitima, gukomeza indangagaciro z'ukwemera no gutanga icyitegererezo ku rubyiruko. Reka mushimire wowe ukomeza kubana natwe, musaba gukora subscribe, share, comment kuri Taratibu TV kugira ngo amakuru n'ibiganiro byacu bikomeze kugereho umunsi ku wundi. Nizere ko wasobanukiwe byinshi kuri Israel Mbonyi. Genari Justin Mind ha Rerimana.